muri iki gihugu hagaragaye ibimenyetso byinshi by'amacakubiri mu bantu. Ukaristiya ni isoko y'ubumwe, ni isoko y'ubwiyunge. Mu ukaristiya Yesu atunga n'Imana kandi akatunga n'abavandimwe, akaduha n'imbaraga zo guharanira ubumwe, adahwema kudusabira ngo tube umwe nk'uko ahora ari umwe na Se. Ukaristiya rero niyo itubashisha kwiyunga na bagenzi bacu by'ukuri, ikatwunga na bagenzi bacu mu bwiyoroshye no mu kuri, kwa kundi tudasibanganya ubudasa, ahubwo ku bwa Yesu Kristo nyine tukibanda ku bitubohora, bibohora na bagenzi bacu ngo dukomezanye urugendo rw'ubuvandimwe, twunze ubumwe, dufatanye urunana. Ubumwe dukeshwa dukunze akemera kutubera icyarimwe igitambo, ifunguro n'inshuti tubana. Nk'uko Papa Benedikto wa cumi na gatandatu yabishimangiye muri rwa rwandiko navuze haruguru, Africa Munus, kugira ngo twubake umuryango urangwa n'ubwiyunge, umuryango urangwa n'ubutabera n'amahoro. Uburyo buhamye bwadufasha ni ukurushaho kunga ubumwe n'Imana na bagenzi bacu. Ubwo rero ku meza ya Nyagasani hakoranira abagabo n'abagore badahuje inkomoko, ku meza matagatifu hateranira abantu badahuje imico, badahuje amoko, badahuje indimi n'amasano muzi mwese. Nyamara tuhahurira tugize ubumwe rukumbi kubw'umubiri n'amaraso bya Kristo. Muri Kristo rero ukaristiya abo bose batandukanye bahinduka basangiye isano y'amaraso, bityo bakaba abavandimwe babikesha ijambo ry'Imana, babikesha umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Iyo sano y'ubuvandimwe rero ikaba ikomeye kuruta iyo dukesha imiryango dukomokamo. Abo bamenye kuva kera, abo yamenye kuva kera, yanabageneye guhabwa isura y'umwana wayo ngo abe inshukamere mu bavandimwe benshi. Urugero rwa Yesu Kristo rero rutuma bashobora gukundana, bamwe bakitangira abandi, abandi kuko urukundo buri wese yakunzwe rugomba kwigaragaza mu bikorwa no mu mubiri. Birakwiye rero ko mu muryango w'abakristo bahimbaza icyumweru ari wo munsi wa Nyagasani, kimwe n'iminsi mikuru itegetswe, barangwa n'ubumwe, barangwa n'ubwiyunge. Bavandimwe, guhimbaza Imana mu Ukaristiya bizarangwa n'ibikorwa binyuranye bizakorerwa biri gukorerwa muri Kiliziya y'isi yose. Turifuza ko hano iwacu mu Rwanda hagaragara ibikorwa byinshi mu paruwasi yacu bijyana no kwemera dufite Ukaristiya ntagatifu. Ku rwego rwa buri diyosezi ibyo bikorwa bizahuzwa n'umunsi mukuru w'isakaramentu ritagatifu uzaba ku itariki ya 14 Kamena 2020. Muri buri diyosezi hari umupadiri ushinzwe guhuza ibyo bikorwa kugira ngo tugendere hamwe. Rwego rw'igihugu cyacu, ikoraniro rya mbere mu mateka ya Kiliziya yo mu Rwanda rizabera hano i Kigali, ni irya mbere mu mateka, rikazaba tariki 28 Kamena 2020.
bayihiri rero kubivugira muri Diyosezi ya Kigali izakira abakristo bavuye mu Rwanda bose n'iryo koraniro rya mbere mu mateka ikoraniro ry'Ukaristiya rizabera muri Diyosezi ya Kigali umwaka utaha ku itariki 28 Kamena bibaye n'ubwo bwo kubararika ayo makoraniro yose mu nzego zose paruwasi diyoseze azajya abanzirizwa n'iminsi byibura itatu yo kuganira byimbitse umwanya w'ukaristiya mu buzima bw'ubutumwa bwa kiliziya turabasaba kwitabira ibyo bikorwa byose bizabafasha muri urwo rugendo rwo kwivugurura no guhugukira ukaristiya ntagatifu muri diyoseze zose zo mu Rwanda muzihatire gukurikira inyigisho ibiganiro mbwirwaruhame mu byiciro byose n'abagize umuryango w'abana b'Imana bisobanura ibanga ry'ukaristiya ndetse no kumva ubuhamya ku mbuto y'isakaramentu y'ukaristiya mu buzima bw'imibanire y'abantu hari ibyo tubararikira kwitaho ku buryo bw'umwihariko w'abavandimwe kurushaho kunoza imihimbarize y'igitambo cya misa uko kiliziya ibiteganya mu buyoboke no mu cyubahiro gikwiye tukirinda ibintu byose byashobora gupfukirana iyo ngabire twiherewe n'Imana kurushaho w'agaciro umunsi w'icyumweru umunsi wa nyagasani n'indi minsi ya kiliziya itegetswe icya gatatu ni ukugira umwanya uzwi kandi uboneye wo gushengerera isakaramentu ntagatifu mu rwego rwa za paruwasi santarali ndetse na za shapeli zifite isakaramentu ntagatifu no mu ngo z'abasaseredoti n'abihaye Imana icya kane guhugukira ijambo ry'Imana n'inyigisho zisobanura rwose uburyo ukaristiya ari isakaramentu ritagatifu ihuye n'amaraso bya Yesu Kristo ko arimo rwose kandi wese akaba ubuzima n'imbaraga za kiliziya ye tukamenya kumwubaha kandi tukamuhabwa neza icya gatanu kwibwiriza ibikorwa by'ubwitange ibikorwa by'urukundo mu gufasha abandi cyane cyane abakene kimwe no kugaragaza ubumwe kubaka ubuvandimwe kurangwa n'impuhwe aho turi hose kuko twebwe abasangira Yesu muri ukaristiya tugomba no gufasha gufata iya mbere mu kubaka isi izira busumbane n'akarengane mu gihe twitegereje ibyo bya nyagasani bavandimwe uyu mwaka uzaba igihe cyiza cyo kugira ngo twumve kurushaho ko muri Yesu Kristo ishusho y'Imana itagaragara Imana yadukunze itagira umugeni ikaba yarabitugaragarije mu buryo bwemye kandi bugasubirwaho maze na Yesu ubwe akadusigira isakaramentu by'agatangaza dusabaniramo na we tukamureba n'amaso yacu tukamuha umubiri wacu kugira ubutagatifu tugahabwa umwami udukunda byahebuje Yesu Kristo utatunenga nubwo nta cyacu ayobewe ahubwo akishimira gutura iwacu no kugendana natwe kugira ngo dukomeze mu rugendo turimo rw'ubwiyunge butuganisha ku bumwe yaturaze kandi adahwema kudusanga dushoje rero tubifuriza ko guhimbaza ukaristiya
inzego zose muri paruwasi diyosezi igihugu n'urwego rw'isi yatubera akanya ko kwivugurura no kunagura ibyo twaba twararangaranye kandi ariko tujishe ubuzima duhimbaze igitambo cya misa tuzi uwo turi kumwe nawe n'ibyiza byinshi atugabira dushengerere Yesu Kristo n'isakaramentu y'ukaristiya tumuganiriza mu mutima wacu kandi tumutura igihugu cyacu cy'u Rwanda tumutura n'abakiyobora kugira ngo ubwitange usarure imbuto z'ubutabera maze amahoro n'ubusabane nyakuri ubuvandimwe nyakuri tubishobozwe na Nyagasani Yesu Kristo kwiga mu isakaramentu y'ukaristiya akatugira abavandimwe Yesu mu isakaramentu y'ukaristiya nakomeze atubere twese soko y'ubuzima Yesu mu isakaramentu y'ukaristiya nakomeze atubere twese soko y'urukundo nyamukuru Yesu mu isakaramentu y'ukaristiya natubere isoko y'ubwiyunge utugeza no bwuzuye bw'abantu n'imana nyagasani Imana twongerera imbaraga dukesha ko utwiha kandi ukabana natwe mu isakaramentu ryawe ukaristiya tube twese kuba intumwa z'ubwiyunge n'ubuvandimwe mu bantu tube abanyobozi b'amahoro yawe ku isi hose cyane cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko umugisha w'Imana ubane namwe.